Barambwa ngo ni Brown. We Brown. Yo yo. Mufite bro. Man, urimbwa pe. Kuko bita mwa. Wowe iki? Ega imbwa niyimoka bro. Aho isekuru sa nani? Bakibona uko kisa nakora. Ubu yarakuyebeje bro. Aha ngaha yarakomeje bro. Byakoze no kuba muciyemo. N'ubundi gitifu aba yahise pe. Kendi nika bro. Ntabwo yangwa mu mazi. Kugwamo. Wirukansa ari ubuhoro. Jewe bampamagaye bari kuri phone itaba. Ndavuga uti reka nca agacayiri dusubira. None kuva nawe ugenda gutyo ukomoro bro, ni vibe wandukanye se man. Wagizwe yarabagize cyangwa ngo ni wagira nka system yawe ya gutya se kwidunda uba watewe n'ibitaro. Barakumennye. Wamenye ahubwo avuga ngo waranjonjaguye kabisa. Ukaraga kaboro man. Cyari wowe utari muri vibe. Yanjye wasanga nahagaze man. Nagoswe. None ibintu bya swing ubu nabivuyeho. None se mwariranye n'imbwa bimeze bite? Yaragukomye fo. Man bro. Ntabwo ukicara ushyira akabuno hasi neza. N'umuntu ari kumuvuga noneho nkahita ntekereza ni kuryama nka muriya turamuhanye, ariko uzahirwe ntuzongere guhura. Oye ntabwo. Uzi ibintu wankoreye? Wamusoreza bro. Ati si ubizi man. Ariko bro, turateka kubeshya si Imana habaye koko wamuciye mu rihumye rwose, ariko si ko wari uhagaze aha ngaha rero. Noneho nutuvugana shumi yanjye. Nari ndi gutekereza uburyo turiya mutipe twamusoza bro. Buriya burebure bwe, kiriya gitwa afite, inda, reka sinakubwira, amabuno yose, urumva umuntu akanyuzaho ipasi byakwanga umuntu agaposa. Hasi bro, ushaka kongera kunshuka? Oya, ntabwo nagushuka. Nta bintu nakongera kukinana na Nakongera kugusiga mu rugamba. Ubu naje niyemeje shumi yanjye. Bro, cyane wari wambwiye ngo iki? Wari wambwiye ko wowe ubwawe uri wifatiye ukamukubitana n'amukufashije birangira umunanye ngo Bakavuga shumi yanjye sibyo, nuko kiriya gihe nari naje nanyweye igikoma, ariko uyu munsi nujuje imyuka 10. Uri hohose. Kugenda umuzana shumi. Njye mwosane. Nimba wumva rwose utanyumva bro, kugenda umuzana imana uzane n'abandi batatu. Nawe ubwo yarakoraniye nzana n'abandi batatu nawe. Nawe ujyeho. Nanjye njyewe. Nawe ujyeho, bafite ibyo basoza shumi. Bro, nta kuntu wamuvamo. Narakaye mwana. Nta kuntu wamuvamo bro. Bro, uriya mugabo ntiwamuvamo. Mbabashi. Uherereye gitifu wa mugabo afite imbaraga wajanicije hejuru. Uzi ibintu yankoreye? Uzi utuntu atera? Ariko yaraguhamije mwana. Ahubwo yaramarije, yaramarije. Bro, ihangane sibyo? Mbese nkubwire, gira ubwo ihangane umutima hamwe sibyo? Njyewe nakuzaniye deal yatanze. Uriya mugabo tugomba kumuca amaboko, kuko niyo agenda akubita inyuma, urikumva ingendo yarahindutse kandi uramwibuka kera yiruka inyuma yiwe. Ndakemuka ari ikibazo ahubwo hano hepfo. Kiriya kigoryi bro. Ntabwo ubundi tuyobora bite koko? Akajya kuvuga ati, kandi bro, wari wemerewe gutora nawe harimo ijwi ryawe. Oya, Bagutoye, wamuhaye ijwi. Avuye ko kuva kera wanyemeraga, nangize ngo urambwe ngo nari nemerewe gutorwa, ntako ntawe. Urambaye ingofero gutya watorwa? Fata nguha akaboro, nguha akaboro se, nguha akaboro, fata fata, kuko urandahurije ijwi yawe. Bra, Ugeze ku rwego rwo kujya aho kugira ngo ubwire ko ngo tujye gusoza ikintu utangiye kuntera faka duhagaze. Okay, no, iyo nimba utayinyuze wakibye situbire. Ako bra, wanyweye urupfuka ebyiri zose nawe Imana naragutera nawe murayifate fata igice. Usanzwe sumi ako kantu ntacyo kantwara man. Akaboro kawe karananduye. Ntabidanje. Ako kaboro Ko ntabidanje bra, sinshaka gutongana nawe, sinshaka gutongana nawe kuko n'ubundi ubizanye ubizi nahita nkuri kaso kubizi se. Shumi sibyo? Urabizi. Imbwa zimoka ziko ziryana shumi sibyo? Kicyo ndakakimana. Bro, njya kugira ngo mbinwe kugira ngo mbinwe abandi nabe mbwa. Utazatuma mva hambavu shumi nahita mukoma boro zirenze shumi sibyo? Bikenda gace ukirinda turampura bro sibyo? Ntabwo nkubwije bro. Ariko bro, ariko ntukanyifatishwe bro, ntabwo uri umubebe ma. Hey, ngabo iki gitifu se? Gitifu. Inyana wese. Yewe cyatagwe mana yanjye mwana ikunda abantu. Ni ibikombe mu ntara nkubwira, ni ibi nakubwiye nakubwira. God have mercy upon us. Hapo mwana amashanyarazi ari kunda. Brown, uravuze ibintu byinshi cyane urabizi. Mfana n'umumari cyangwa se nakuharita cyane. Akareka kiriya yari umukara bro. Aya mwana kawo. Kiriya yari umukara, byibuka byibuke wababariye byibuke byibuke byibuke. Amahoro mwana. Anyakaboro ntabwo Brown kiriya cyane yari urukara. Kemerage shumi kemerage bro. Urabona ntabwo umunyarwanda. Udon. Wampaye amahirwe, bro, ko tutabanye nabi, shumi yanjye, njye nakumwereka, bro, njye uburyo subizi ko nari nzi. Uriya mukobwa ntiyakwemera. Oya, ngo wumpe amahirwe, bro. Akabwira tujye tureka kubera uwo mukobwa akwemera wambaye urugofero rumeze gutya, ninde ko? Iryo ni ryo teko nanga, shumi. Niba kure nanjye njye niyambara, nari mbizi ko uriya mukobwa turi buhurire yitonde. Urabura. Sinari mbizi, bro, itonde, bro, ni ikiwanjye. Urajya nzagukura amenyo ngo usigire rimwe ryo gusifura motari, wambaye ukama amahirwe, shumi yanjye, njye nkakwereka, bro. Tugiye gukoresha tombora rero, tugiye gukoresha tombora. Bro, ubundi niyo mpamvu mwemera amaso. Urabona ko amahirwe niwowe uyatomboye. No reka mugweho, njye mutere irenge zirenze maze nze nkwemeze. Nawe ngo haye wowe nawe 500, 500 si yanyije. Nari biri ko noneho umugomba sibyo se, mwana? Ariko mwana, tukiri aho, shumi, imicungire yanyu nayo Yihe? Iriya cya gitifu, mwana, iriya kigiye, mwana, reba cyakuvirimba. Reka noneho urebye imyitozo mazemo iminsi, wowe urabona aka kaboko cyajya nari ngafite wigira njyewe ndamufasha, ndamufasha, ariko gegera Ntabiba. kabiri cyane kandi kigomba kwemera, mwana. Ntabiba. Baby, izo neza kiriyati meze ki fresh. Okay, none meze neza, ariko ntabwo kivugisha abantu muri iki gihugu cy'imisozi 1000 cy'amata n'ubuki, kuki abantu mugomba kwisanzura? Niko meze utese? Meze neza, ahubwo wagombye kuvuga ndashaka uruwina. Wow, inabaranzi. None se hari umuntu ushaka kukubaza Rwanyonga gitifu, uramuzi? Yes, mva uvuze. Rwanyonga. Rwanyonga. Rwanyonga, okay. God have mercy on us. Uvuze Rwanyonga umwenzi yewe, Rwanyonga. Rwanyonga gitifu. Okay, buretse nze, buretse nze, buraho buretse. Zaho Brown, nizere ko wallahi, umva, wallahi none nizere ko icyana cyise kikwemera. Ibibazo reka murabura, shumi, kuva kera narabikubwiye, sibyo? Nzi kabiri. Nize gutera turi uwa mbere reka. Ufite umunwa ukungahaye ku munwa, ariko mu mutwe n'amazi. Bravo. Oya, jya wumva ukuri, jya wumva ikinyarwanda, shumi yanjye. Urafata ikara rigenda uvuga uti nahandi naryohereza ni kwa J Brown, urana rya kara rishyushye kubera iki, shumi yanjye? Ngo ni ikidede ujye uhita Icyuki wakintu icotara, urabona uriya mwana. Musenzi, uzi ukuntu ari ikara rishyushye. Ako bra, nawe reba uriya mwana, reba uriya mwana. Umva cyo wakira arandabuye ati ngo arashaka Rwanyonga. Utongera kuvuga ibyo. Nanga akavuyo ugira. Mbese ubwo urambaye? Brown, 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 dore dogishiri aha, Brown, Brown, ibyo bintu nongeye kuvuga ijambo ry'uriya mugabo wongera mwana we gitifu Cyangwa urwanya utuye hano gutya? Ni gitifu. Ugasara, shumi, uri gusara gute? Iyi gahunda nayo ndi kumwemo nawe, mbabarire. Jya wumva, kuki wanyohereje, kuki utagiye iwacu icucu? Si ko twari twamenye ko ari gushaka uwo bivuga. Nanga mane bro, basi ubwo bwonko bwahindutse amaso, uzabugira igikoma bigira inzira. Ariko sinari nzi koko ni igiti cyatsi mubyina uriya mwanya gitifu koko, mana yanjye, bose imana igikubita n'umukaramu kikagitwirirwa kwikorera imizigo y'abantu. Gabanya ringi ngo ndabura, shumi, ni wowe wanyoherejeyo, ndabura uburyo mbivamo, sibyo? Arambaje ngo kwa Rwanyonga ni ntesho, nanjye kumutera abarenge ahita ambwira ko baba we. Bravo, uriya mwana ntitwamuhomba. Ikintu cya mbere, uriya mwana ntitwamuhomba, twemere twikorere ikara rishyushye, tubanza tugakora iteka ukuntu aza kujya utabonye ukuntu cyajya yatuguyeho. Umva ukuntu umupangu umeze rero, ugiye kugenda umwana yakuyobozaga kwa gitifu, nikubwiye ubwo mukobwa ko gitifu afunze kandi bamukatiye, kandi bamufunze yakoze iki intore. Ambro, mu kanya nari nkubwira ngo uzafate amaso yahinduze iki igikoma, birabaye. Ahubwo shaka umugabo sha, none wongeye kugenda urikumva babwira uti iriya nyana y'inka usibye kuba igisekurume yabaye iki igipfizi. Useka neza arambika muri rigori. You get it? Umuvugisha w'umudamu mu bihuru. Mu bihuru. Akandi ni akahe? Abona ihene ifite amabano ubwo se cyo byumva? Niba ari ingurube. Okay, no, reka nyaruke. Mwegerayo. Kanyaruke. Ugomba kumubwira ko yuko ewana adateze no kongera kureba hanze ngo arebe mu gihugu azahera. Uyu munsi sha umbwire n'igihe wishyura shumi. Gerayo. Reka ngira ngo Gerayo wowe. Ntaribi. Evizo, nagutendese. None se umurwa? Mva se nkurabura, mva nkurabure, sibyo? Harya washakaga nde? Rwanyonga. Rwanyonga. Noneho uriya Rwanyonga ubu tuvugana iyo 20 niyo. 20 niyo? Niyo. 20 niyo y'iki? Yampaye ari inyuma y'amaferabeto. Epfo bamutayemo. Nese bamufunze? Hey, ahubwo niba woje kumureba urahiye. None se bamufunze cyane? Umva nyine, wimbaza igihe, wimbaza ngo iki, uramuca amapo, sibyo? Uriya muntu hano yari yararuyogoje abana nkawe, sibyo? None nawe uvuye iyo ngiyo uje kumureba kugira ngo se ushake nkanjye T-Brown witonda, sibyo? Uramuca mureka murabura, sibyo? Waba umugabo, waba umudamu, waba iki, pfa kuba uri igitsina gore. Uravuze ngo yarambeshye? Yampaye nka data, ahubwo we sinzi yabikoreraga muri rigori, akabikorera mu bihuru. Viol nicyo yazize. None nawe wari uje kuviyorwa, ariko abakobwa nyarwanda mwataye, simbizi, ukifata ukareka imisozi. Ndetse Simana. nahoze mpamagara. Umva se ko nyishakira iriya nyene iri inyuma y'amahoteli wanjye, sibyo? Jya wumva, ariko hano ukambabaze wanjye, sibyo? Umva baby, yewe, sibyo? N'ubundi, sibyo? Ubu ngubu inaha hose baranzi, Brown umwana mwiza. Barakuzi, bakuzi iki? Umwana witonda, ariko iriya nyene y'imbwa yogoje abantu. God have mercy upon us. Umeze neza. Meze neza. Bajya baramufunze? Yes. Bamufunze ryari se? Ya ni inyana y'imbwa. Yesu we mana! Noneho utwo tuntu ubundi none baramufunze ya nyana y'imbwa, ako mana we! Baramufunze? Baramufunze, bari gukubita ibiti nka senyisa. Ku munsi barakubita ibiti. Noneho akuse kavuyo vipi samani ko wandekeye boro? Mwe. Noneho baby, so nabirenze, watumaye turahagije. Reka vuyo tumbere bana nakumva inyuma. Inyana y'imbwa ndayikura amenyo mwaka cyawe wandetse bro. Jema. Ese inyana y'imbwa noneho. Uyu ni umukobwa gusa wabaye Superman mwa. God have mercy upon us. Baramufunze, baramfunze, kabaze ndambike uyu murambo hasi. Mva se mwe, mva nkubwire. You get it? Navugaga muzehe. You don't get it. Navugaga muzehe. Waryaga. Iriya nyana y'imbwa yitsaza barayifunze. Imbwa yandyaga. Babiso, siko nakubwiraga babiso. Baramufunze. Yiranze. Uraho se shashiri nyabo? Niko. Urambeshya. Like I could have killed a lot of people. Naho ubundi se burawo baramufunze? Baramufunze. Iriya nyana y'imbwa y'insaga, iriya ya yindi. Iyihe? Ya yindi muyo. Nkunjira, nkunjira. Muyo, uraberwa mu bintu. Oya, nkunjira, nkunjira. Nkunjira. Nkunjira, nkunjira. Oya, oya, nkunjira ntacyo. Nkunjira, ariko muyo uri umuntu uberwa. Hariya yakubwiye ko ari nde bafunze? Yambwiye ko bagufunze. Nakoze iki? Ngo wazengeje abantu. Nazengereje abantu gute? Ngo abana, ngo ihene, ngo ibiki. Yari zikorera iki? Kuzifata. Yari zikorera iki? Yari zikorera iki sha? Yari zikorera iki? Kuzifata. Zifata, nkazifata yene, nkazifata, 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 nkazifata. You get it? Ihene nkazifata, iki kindi? Kuzifata, ngo abakobwa, ngo Abaki? Mbese nkubwire ngo ariko jya Abana. ubiniga, jya ubiniga. Abana, ongera ubwire. Abana. Uretse, uretse. Mbese muyobo. Bravo, ni amahoro. Mbese muyobo, umva nkubwire, njye nsigaranye imbavu imwe, genda bibwira. Kubwira abayobozi, njye ukubise imbavu 32, hasigaye imwe. Njye no kwita mpfa aka kanya tuvugana ndapfuye. Kill a lot of people. God have mercy upon us. Man. Oh, mumu, not too much. Let